kocha bite sawa beje gutsinda match ya Legend kandi la fois passée watubwiye ko uzotsinda ibitego byinshi nireba ngo ukoresha kugira utsinde izi match ambo nakubwira ubwa mbere ko muri dynamique ni discipline utega discipline nokina kandi match nateguye neza nababwiye ava ko iyi match ngiye finish kandi yabaye umunsi ahubwo byari bitandatu n'ibindi tawushije sasa we bakunda kuvuga ko wowe uri umukoca w'umurozi iryo jambo rivuga ko iki ko nkumva kuryumva henshi uryumvise kubyakira gute umurozi ni imana gusa nta muntu ari umurozi atari imana byose ni imana bipanga